Umukozi bazanye ateye utera, amara koza ibyombo akabisiga hanze. We Jennifer, we Jennifer, shamani none ibi Jennifer, we Jenny. Ubu ni gute woza ibyombo ukabisiga hanze, amasazi n'iki byose? Nari nagira ngo byume. Byume se na Byumutswe n'akazuba. Ubu ni akantu ko guhanagura ibyombo se hano bagira? Pu, njye nangiye no kwicuza icyatumye nzana runo rugihanga, ukuntu gasa nk'agakima gusa. Nanjye Uburyo akantu kameze nk'aho wowe uruwahe? Mva ngubwire, tuza ntagucishamo inshyi. Inde se ukubita inshyi? Njye sinjya ngira n'imiserebanya. Njye se navugisha akantu kareshya nk'iby'ihene? Imigeri nagutera Ubwo imigeri. muri gupfa iki? Uri kumva? Ntunyigireho umusazi. Kuko birarutana. Amafaranga hano. Njyewe ndi umunyeshuri. Amafaranga Semani, hano. wibite- Amafaranga. Ariko ko mbona umfata nkaho nari Si umugabo wowe wawe. nteye inda. Ariko Uri umugabo wanjye. Eh. Ni ubwumvikane. Nitwumvikana ndagufata neza. Ariko nuzanamo ibintu by'imishiha ni ingumi. Ariko se ubundi tuvugisha kuri Jennifer, we iriya nda ninjye wayiguteho gaterwa? Ye baba we, ye baba we. Iriya nda ni wowe wayinteye, uriya mwana ni uwawe we. Ngwiki? Iriya nda ni iyawe. Ubi Si njye wowe se uriya mwana? Njyewe iriya nda nawayiguteye. Iriya nda ni wowe wayinteye. Ahe? Ni wowe wayinteye iriya Njyewe nda. Wowe iriya nda nyine. naguteye? Ziba aho ngaho. Iki se ko ruzi ruceceka? Uzi ko njyewe iriya nda nayo nigeze nkutera, ahubwo wowe. Oya mani, njye ibyo ntabwo nabyita. Buri gihe uzajya uhora uza unyaka indezo buri gihe. Nose njye niteye inda. Hari akazi se ngira? Niba nakugira se ko njyewe ubizi ko ndi umunyeshuri? Kanshakire, kanshakire. Kandi ukaba- Kanshakire nanjye mbone amafaranga nzajye ndeka kuza kukwaka indezo. None se uvugishije ukuri, ko ibintu byatubayeho ari agisida, urumva ubundi ninde Iyo wakubwiye aha umbwira ngaha se mu rugo? tukayikuramo. Njye ninde Iyo wakubwiye umbwira aha? se tukayikuramo. Iwanjye se rega ntabwo nahaneka ngo mayoberwe. Amafaranga bro. Njye rero reka nkubwire. Amafaranga. Ako Mugane bite byawe? wayampaye. None undi arabyanze. Hey! Ikize. Utanyigiraho umusazi, uri kumva? Ntunyigireho umusazi. Kuko birarutana. Amafaranga hano. Njyewe ndi umunyeshuri. Amafaranga Semani, hano. we bite- Amafaranga. Ariko ko mbona umfata nkaho nari Si umugabo wowe wawe. nteye inda. Ariko Uri umugabo wanjye. Eh. Ni ubwumvikane. Nitwumvikana ndagufata neza. Ariko nuzanamo ibintu by'imishiha ni ingumi. Si byo se? Mbese ubundi ko mbona Amafaranga. uvuga ngo inzara Ngaho yarakwishe? shungamo amafaranga. Nyine wowe tega amatwi wumve. Inzara Urabizi. yaranyishe nyine. Ako Se noneho. ngo sinshonje? Mwese ntabwo ubizi ko ndi umunyeshuri? Ibyo se birandeba? Mwese niba bitakureba nyine. Iyo umbwira tukayikuramo, None iyo se umbwira tukayikuramo. kugufasha ni itegeko? Ni itegeko. None Kubera se ndabyanze si umwana kugufasha. wawe, hari ubwo ari None uw'abandi. ndabyanze, jya Ni uwa kunde. Korode se cyangwa ni uwa Piyeri? Ni uwawe. Jya kundega. Ni uwa Noneho. Rwiri, naho ngiye. Noneho nanjye. Nakwifashije se? Mereza amafaranga, rwimereza. Umva ukuntu bimeze. Mereza. Nyine reka twumvikane. Njyewe reka nanjye umpe umwanya nivugire. Ngavuga. Njyewe amafaranga najyaga nkuha yabaga ari ayo mu rugo bampaye, ati iyi ni argent de poche, urumva? N'ubu ngubu ntabwo baba bazi yuko navuye ku ishuri, niga muri interineti, ariko ubu mba naje mvuga ati umukunzi wanjye ni iki, nkaza nkabona ku dufaranga nkakwitaho. None buri gihe ni uguhura nawe ngo Njyewe nkora amafaranga. hehe? Nkora hehe? None se- Uriya mwana se azabaho gute? Ariko umwana niwe urya ari amafaranga angana None kuriya. wari uzi Cyangwa nawe abakeneye urarya. pampa, ngo amata, ngo isukari zashize, ngo mana yanjye we, ngo isogisi rirashaje. Ubwo se urumva amafaranga hari n'urukweto rwanjye nguraho se? Siko nta n'amayinite nyigira. Ni ngombwa se ngo ngiye mutunge? Ununge, tunga umwana wawe. Noneho kuri muravuga ngo ibintu by'amayinite, ah, kamera urusigasekere bose. Umva nkubwire ukuntu nari nkubwiye ati ndashaka amafaranga Njyewe nanga abantu. atunga umwana wawe. Ah. Twumvikane rero. Oh, ako. Nitubizanemo Ariko intambara, kuko wanditse. ntanagufata mu mashati. Wanditse nyamara. Nitubizanemo intambara. Wanditse nyamara njyewe kandi. Nakuretse nyamara. Nimvuze Ntabwo induru. nayiteye, ntabwo Ahubwo reka nayiteye. mbanze nkubwire, wowe ikintu cya mbere undusha imyaka. N'amazi, Twaryamanye undusha imyaka. n'amazi. Rero ngiye nshobora kwigira Sawa rero. byarayaze. Yeee, Noneho- buyage ngabuyage, buyaze se turebe. Buyaze, buyaze nkwereke aka Ako kanya mwana, uhite ubibona. ngiye kumfata mu ijoro. Urebe noneho ngo baraza no guhurura hano. Uzi ko aka kanya nshatse naravuze induru, hagera n'abantu baza nkavuga ibibaye. Sundusha imyaka. Nyivuze. Ubwo Mvuga, nyivuze. Oya mani, nawe Nayivuze. ubwo Ariko sibyo njyewe ntibicyo namikira wabukora. nkahita mvuga ati uyu muntu yaneye inda n'iki n'iki n'iki, byose byose ku Iri hese, iri he? Ntabwo nabyaye. Yaravutse nyine. None se ko yavutse nyine, ko icyo udashaka gufasha umwana si uwawe, si uwo yanditseho? Umva ngaho icyuki. Ntunsaba imbabazi. Umva, twumvikane. Kuko twumvikane neza Nyine ahubwo. wimfata mu mashingo mani. Ye baba we, ahubwo ndagushyiramo n'iki we nakubonye. Uzi ko wagira ngo nakwibye. Umva rero nkubwire, sibyo? Njye mbabarira twumvikane. Mu rugo urabizi ni abakire, sibyo? Ariko bakaba bakeneye n'umuntu w'umukozi nyine uzajya ubafasha ibintu byo mu rugo. None wampaye akazi. Ukaba umukozi wo mu rugo. Nkagakora. Urabyemera nta ribi? Bitwaye iki? Ariko reka nkubwize ukuri, muri iyi minsi urabizi twaruhutse. Rero utazancyanukaho ngo uzajye uzana uvuga biriya bintu ngo by'inda, ngo njye naguteye inda, ngo dufitanye umwana. Ibyo by'iwanyu ibyo ntibindeba pe, ntabwo bindeba. Ariko nyine nawe reka maze nkubwire, zanamuka nzamuha akantu gatoya nkafatwa n'umujinya ni hanze. Nk'ako uko uri kuntera ubwoba. Nabwo bandi kugutera, bro. Ariko urabizi ko Ntabwo. ikiduhuza ari kiriya, nta Kiriya kindi. nyine. Rero twapasura umwana wanjye adafite ikibazo. Umbwire niba uri ready man. Dupasura iki? Ubu Ese umwana baramugabana? Ujya kukumenagura. Umena nde? Uri kumva ushaka kumena? Ariko wandetse man, wandetse man, watse kunsiga Mana agahuye. we, mana we, agaki uri kumva wamena? So we, kandi ubu nagukubita. Nga wakubiswe n'inkuba se cyangwa n'agacu? Ziko nasoni man, man. Gwi. Man, wandetse. Gwi, reka Man. nkubwire. Man, njye wandetse, man, njye wandetse n'izina ry'Imana. Hagarara hano. We. Gwi, nagukubita iki, nazi gucishamo nkagushyushya kandi ubyita imikino. Ushaka ko dupasura iki? Fata ibuye mfatiye noneho mpite nk'ubomora ubibone. Umva, Uriya umwana. mwana ntabwo Nyine. ntabwo namwibyaranye, bro, ntabwo niteye inda man. Utazashaka ubwo no kumabya wowe. Uzi igisese ukuntu cyandiye? Niba Ubu nariwe n'igise cyaranyumvise, nta nubwo wowe natinya no kugukubita kandi ngo uri umugabo wanjye se nabitinya? Ariko uri kubona ukuntu uri kumfata man. Ubu si ibi ni ibiki wambaye? Nagufata si iki ni Ubu se njyewe nuko nta hantu Uzi mfite ikintu? nafata. Hafata. Zana amafata, zana amafata. Urafata se kangahe? Zana amafata. We natazakuvamo urandekura kambonera di. Umva rero, tugende nkwereka aho Igitenge mu wari rugo. gufata gutya Tugende warakigura. Man, nkwereka aho mu rugo. Tugende. Urumva aba ari Tugende. uzajya By'imbere. ukora. By'imbere, by'imbere. Kandi mwiyame, ntuzongere kumenyera man, ujye ungenza gake. I'm overheated, can hardly sleep at night. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, I love Mwiriwe. you. I feel Mwiriwe yemwe ba. Vayo murangira akazi, ntuzongere kumenyera. Se we, bite byawe? Ni byiza. Hano uragenzwa n'iki? Njye nari nje gusaba amazi yo kunywa. Umuntu urimo uragenda uhindukira gutya gutya, ubwo aya ni amazi akuza cyangwa uje kwiba hano? Umuntu w'umukire mwana. Ariko umukire se, umukire n'umujura bagaragarira he? N'amafaranga mfite mwana, njye nari nje gusaba amazi yo kunywa. Ari se umuntu w'umukire aza gusabiriza amazi wagiye kuyagura? Oya, nari ndi mu kayede, sorry, nari mvuye mu kazi, nari nje gusaba amazi yo kunywa. Ese nandi kwicwa n'inzara koko? Ahangaha hari urugo. Umukire ukora akayede abaho? Oya, nari mbivuze nabi, unyumvise nabi. Nari mvuye mu kazi. Ukuntu usanga uri umukire, umukire ugira inoze isa gutya asaba. Se tutamenyera amafite amafaranga nawe ubundi petit. Yereka se na 500. Petit, petit, bite byawe? Urangiza Yereka se na imyaka 500 aho ngaho turebe. Nta nubwo mwanyuba uzi amafaranga mfite ngo ugurire iki se? Ugurira ndese? Wowe petit, ahubwo se ahangaha ni iwanyu? Atari iwacu, usanga ukeka atari iwacu. Njye winambaza ibintu byinshi. Urundi rusarawe, ahangaha ni iwanyu. Kambareke mukomeze muburane aho ngaho. Ay nga data, noneho ni kwa kundi bajya bavuga ngo umuntu yashakiye amata ku kimasa. Ubu ngaha ni iwanyu. Umva re, mbabare, uvanga vanga, nta n'ibiganiro byinshi mfitanye nawe. Tumuka ushaka ahantu ujya. Sha nawe ubundi n'ubundi amazi nanywa ahangaha yangaragura pe. Niba uvuka ahangaha wowe. Ukuntu gasa nk'agakima gusa. Nanjye Uburyo akantu kameze nk'aho wowe uruwahe? Mva ngubwire, tuza ntagucishamo inshyi. Inde se ukubita inshyi? Njye sinjya ngira n'imiserebanya. Njye se navugisha akantu kareshya nk'ipyisi y'ihene? Imigeri, nagutera Ubwo imigeri. muri gupfa iki? Si iki ngiki se ubundi muturukanye? Ngo Gusa kivuga. Wowe uri igiki? Wori igiki wanamuga? Umva mbabwire, Si bro. ubwo urabona mureshya Njyewe we? nabafasha. Nyine urabona Si ubwo turi urabona mureshya Nyine we? umva. Wanamugara. Oya, ndabizi ureshya n'akantu wagira ngo ni akayongoyongo. Njye mfite uwumvugira we, petit. Karoti Nawe urayizi? uri kuvuga Karoti ureshya. urayizi? Karoti, umva ngubwire, ubu ngubu ngiye Gusa nabakiza. Kano gafese wowe uri kubona Yego, ra. ugafite. Gabanya. Reba wa musaza. Vuga ahubwo wagikira. ibyakugenzagaho. Iki ngiki. Umva rwi, nkubwire. Mubaza icyamugenzaga aha. Njyewe, umva petit yangu. Yakwatse kunkutoga kubitwa Tuje mu n'inkuba. byacu, Vuga mubaze ikikugenza shafa vuba ahangaha. ugende. Nyine nibyo nakubwiraga, petit yangu. Uri kubona uyu muntu ari kumara iki? Njyewe umva nyine, umva ngubwire. Akaye. Oya, nyine umva ngubwire. Uzi ko nta soni ugira? Ako none ikigoryi ni ukuri. Uzi ko Umva ngubwire, nyine nibyo nakubwiraga. Njyewe ubu ngubu mwembi, niba ari chéri wawe cyangwa niba ari mushiki wawe, nabakiza, sinzi icyo muri cyo. Ukiza abandi. Nabakiza, ngakugurisha ishati nziza, imipira Yego, imeze gutya. koma. Njyewe Tujya ugomba gutera kunyubaha. Ipasi niyo wambaye, gusa wambaye yiteye ipasi kuri Sha, ubu umva. Ariko ubundi turi kunegosiya n'igisambo. Reka. Reka Reka kigende. nze nyicire inkono urebe noneho ukuntu mbigenza. We vanga yote wambigera. Umva rata chéri we, urumva njyewe ubwo ngiye Turiya muntu wari ahantu muziranye. Naho tuzaya man, imbobo biri aho ngaho. Naringize. Ngiye kwinjira, ubwo mbwire sisters, urumva, noneho tuvugane ku by'akazi. Ubwo nindangiza nisubire mu byanjye, urumva, icara aho ngaho. Meze ute? Meze neza, mabuja. Ntushaka akazi? Iyi ni njyewe. Ubwo se ushaka akazi k'iki? Akazi nyine ko mu rugo, ko gukora amasuku n'ibindi Ese ni byose. akazi kakugenza cyangwa ni ikindi kintu uje Sha, ni gushaka? akazi, ni ukuri, ni akazi rwose pe, ni ukuri. Ese Ndashaka ko nta akazi. kazi gahari se? Ese we, ubu nta nubwo wakiyeranje ngo ume n'akazi. Ubuse n'ikibazo badukorera hano muri uru rugo we? Gufura, gukoropa, gukubura, guteka, koza Urabona ibyombo. nambaye imyenda isa nayo ku buryo kuko natajya mfura. None si iyo myenda uyihoramo? Turifurira tukanigirira, ndetse musaza wanjye se muhujwe n'iki ku buryo kwakira akazi? Ntabwo ndi kubyumva neza. Duhuriye mu nzira, ndamubaza ati: "Ni ahantu waba uzi bashaka umukozi?" Ariko umuntu Ahita umeze anzana nkawe ushaka hano. akazi ninde we? Tuburi kubona koko nta kazi nshaka? Ubu koko ndasa nk'umuntu udashaka akazi? Ntabwo akazi ugashaka. Kubera iki se? Ahubwo ushobora kuba ibyo ndi gukeka biba atari byo, ariko Kubera iki se kandi? ushobora kuba uri agashitsi. Nitumaze kwinjiza mu muryango w'iwacu wamenyereye akazi, utangire wiyambarisha utwenda tugufi, ugusha musaza wawe. Ubu koko nta nubwo ureba ukuntu nambara? Dore pe, ni uku rwose niyambarira. Nizere ko wahora muri, ariko dawe ntabyo kuwizera ko wahora muri ibyo Dore byenda, kuko rwose nkwereke, dore ni uku nambara. Mabuja, mumbabarire kuko ukampa akazi ko waba ukoze. Nta mukobwa mwiza nkawe wasaba akazi, ntukabimbwire. Kuko nyine ndumva uri mbabarire kumbeshya. kuko ndakwinginze, mbabarire umpe akazi. Wikina nanjye Nukuri mwana. mbabarire umpe akazi wa mubyeyi, ubukene bwaratwishe. Ntabwo ndi umubyeyi. Basi mabuja, ndakwinginze mpa akazi. Wapi, mbese ubwo urumva ushaka akazi ko kuza Ndashaka gukora? akazi. Bakaguhaye. Ubukene bwaratwishe mu rugo, kurya ni ibibazo. Ntabwo Kuko bibaho. wambabariye ukampa akazi. Mbese musaza wanjye, Wansabiye akazi ko uyu muntu umeze gutya, umukobwa mwiza gutya, nubwo yiyambikishijwe ibitenge, wasanga aho ngaho ari n'abatekamutwe mwahuriye mu muhanda akagusaba akazi. Ibaze aje akiba imyenda yanjye, ibaze nyine aje akiba imyenda yanjye Kuko uri yose. kubona nsa nk'umuntu wakwiba? Uramuzi Ntabwo neza se musaza nakwiba wanjye pe. cyangwa mwahuriye mu muhanda? Njyewe uyu mukobwa nyine bitewe n'uko twahuriye mu nzira arimo arataka. Mwahuriye mu nzira, ntabwo musanzwe muzi? Nyine yari ari gusabiriza mu nzira, agira ute, nyine mbona ari ibintu bitihesheje icyubahiro, ndamubwira ati: "Wowe vayo pe," sibyo? Musaza wanjye, yaretse gukina nanjye, ko nkuzi nyine buri kimwe cyose, ko nkuzi iyo uri kuvugisha ukuri, ko mbimenya. Mbese uri kubona ndi kubeshya? Ikibazo cyawe rero naho bagusigiye urugo ngo ujye urukontorora. Mbese ubu wamufasha, urabona adakeneye ubufasha? Urabona uyu muntu akeneye akazi. Ni ukuri ndashaka akazi. Nese undi wambwira ikintu kimwe uri kumpisha? Njye nta kintu ndi kuguhisha, ariko bite byawe? Se hari ikintu se waba uri gukeka wenda? Wowe murangira akazi nyine akore, dore karanahari. Njye ntuzongere kumbwira ngo kubura, ngo koropa, ngo dore mwuzaniye umukozi urabyanze. Niba umwanze akagenda. Si ukumwanga. Eh. Njye ntabwo uzi. Utuye he? Utuye he? Dutuye Sonatube. Ugira irangamuntu? Yego. Niho uvukira, Sonatube? Niho mvukira. Yavuka umuntu w'i Kigali uzwi abana b'i Kigali Nuko abana b'i Abana Kigali b'i koko ese hari Jackie yaba ari n'inkubiswi uw'i ziba i Kantarange Kigali? Cyangwa ni mu akazi Erega hari mwana. inkubiswi Ubu n'ukuri ubu ziba n'i Kigali. Wapi, ntabwo yabinkora musaza wanjye, reka tukamwime tumwihorere agende ashakira ahandi atazagwa no mu rugo rwacu. Basi ka nkupfukamire kuko kugira ngo umpe Oya, akazi. wipfukama musaza wanjye, mbwire ukuntu ari kubyumva wowe yatumwe mwumve. Umva se, wowe muha akazi Ibaza aje mwana. amwana mu kazi akiba ibintu byose bya Ni papa ukuri na nta mama, kintu ibizi byose bafite Nta nubwo ngenzi akabijyana. ni ukwiba pe, ni ukuri nta nubwo nzi kwiba, wampaye akazi kuko. Umva nkubwire, wowe byemere aratanga ibyangombwa bye byose, irangamuntu n'iki, azagenda anakwereka iwabo Musaza kugira wanjye ngo kazi si mwizere. ukubeshyaho kugira ngo nzane uyu mukozi. Ako, Ariko ako. reka nkubwire. Iki se? Wampaye akazi koko. Umuntu ari no gupfukama gutya, ako wakoreye Imana ukanga Satani. Koko Musaza wampaye wanjye, reka akazi. nkubwire. Wampaye Reba wa akazi mukobwa koko. Uretse nkubwire, reba wa mukobwa ufite mukundana Teta, ibaze nazaza agasanga aka ngaka kameze gutya, None se ko yiyambitse nzaba ndi utwenda umukozi twiza, nzaba tumeze neza. Ntabwo sijya nambara na mini. Muhe condition man. Yiyambitse utwenda twiza, like noneho ari kuguseriva. Ibaze bamushyiriwe akaza agasanga ari kuguseriva yambaye utwenda twiza cyane, ashira wanjye akaza kunsura, akaza akabona, agahita abona uyu mwana maye ni mwiza, nuko avuga ati ngo uyu muntu. Noneho uri kubona kurusha ubwiza wagize Kubona ishyari. kuko ntabwo nta nubwo nzi kwambara mini. Dore uku nguku niko navuye mu rugo niyambariye Okay. pe. Reka birangire. Eh, kamuhe kabisa. Wamfasha ukitahira. Ariko wowe bite bya man? Wambabariye. Kandi biri seri. Wambabariye Umva kuko njye mabuja, wambabariye kuko umva nkubwize ukuri. Sibyo. Njye nuramukuta akazi. Uri wambabariye Mbese wowe kuko- wamuha Ninamuha akazi? akazi urankore. Ntacyo nkukora, ariko Wambabariye muha kuko akazi. ukampa akazi. Ndakwinginze pe, wampaye Kandi njye akazi. Okay. Ndahamagara. Urashaka angahe? Tuzatumuha angahe musaza wanjye? Mvuga sara umukozi urenze 20, wibeshye yarenze nawe. Ndamuha 12. Wiki? 12 urayakorera? Kwe wa oya. Okay, 20 ndayaguha, ariko nyine yitware neza musaza wanjye. Reka mubwire musaza wanjye, ningene n'ikintu uzazituma azanyiguseriva aho kugira ngo aze naguseriva iki. Eh, wamugiriye Ibaze ishyari. Ibaze njyewe ni Teta mfitiye ishyari, reba Teta azasange aka gashyano reka nkubwire ngo ikintu Ntugire ngiye ikibazo rwose, condition ntabwo zo muri uru nzitwara rugo nabi. zambe ngiye kubwira. Yego. Ni ukubyuka ukantekera, ukanera ipasi, Wowe wenyine. ukoza ibyombo. Umusaza wanjye nshaka kujya umureka Ah, eh, wiki? ajya gufurira gusa. Umva, ugomba kujya umfurira, Okay, twese akazi ugomba kujya ubimesera akazi rimwe. ndakamwiba. Ukamwima nda none ndahamagara mama mubwire none. Muhamagare ubwo akazi Ndahamagara mama ndakamwiba. na papa Ubwo mubwire. akazi ndakakwiba. Mwese we niwe ushaka. Ese wowe waretse bakampa akazi, sibyo? Nari Okay. nari. Naribi, ubwo akazi turakaguhaye na ubwo ngubwo injira, ahubwo unakubure hanze twe twibagiwe gukubura, kandi urakoze cyane. Ubwo tubyumvikanyeho. Urakoze cyane. Twese azajya tumesera. Ubwo nakubuye nawe, dore ukuntu hagubye, gira vuba man. Njyewe ubwo mbaye nigiriye man muri siporo, turasubira. Se wowe kuri murankuburara? Ntabwo nari nakubonye. Ubu se nta maso ugira? Ntabwo nari nakubonye. Ariko ubundi Se nakurebaga. Ubu ni ubw'ubukozi bwo mu rugo nabwo rero. Oya man, jya ukora ibintu vuba vuba unareba abantu. Ubwo si ubwo uri kujya utagize vuba vuba man, kandi ndakwirukanisha. Uruntu ruza rukubura abantu, wagira ngo nta mu mutwe ugira. Ariko noneho uyu mukozi bazanye ateye utera, amara koza ibyombo akabisiga hanze. We Jennifer, we Jennifer, shamani none ibi Jennifer, we Jenny, se we bite byawe? Ese bigenze bite kandi? Uzi ko wagira ngo urutwe rwawe rwuzuyemo ibikoma n'amazi. Ubu ni gute woza ibyombo ukabisiga hanze, amasazi n'iki byose bitumukira? Nagira ngo byume. Byume se na Byumutswe n'akazuba. Ubu ni akantu ko guhanagura ibyombo se hano bagira? Pu, njye nangiye no kwicuza icyatumye nzana runo rugihanga. Gira vuba uhite unateka man, umuntu arishonje. Ka ari ukubona bigenda man. Wowe ibyo byombo ujye ubyoza uhite ubyinjiza. Ko none iri ni ishyano. Hano se uje kwicazwa aha ngaha Rero gukora iki? reka nkubwire, sibyo? Iki? Akazi nkora hano n'amafaranga mu mpemba ntaho bihuriye pe. Shaka gusezera. Gerageze basi ubwire mushiki wawe, ubwire iwanyu mu nyongezeho, kuko ibintu nkora n'amafaranga mu uswa nyageza mu rugo nkahita nyakoresha ibintu byose simboneho n'ayo kwiyitaho. Mwese ufite amashuri angahe mama shenge? None se ntabwo ariwe wancishirije amashuri? Ibyo si uri kubibwira nde? Nta n'undi ukeneye kubimenya. Ubu se ntabwo ariwe waneye inda, wancishirije amashuri unera inda? Ubu iyo utabikora se ntabwo nari kuba nyiri kwiga? Ahangaha amafaranga uhembwa ni menshi, ahandi bahembwa 15. Mwebwe se amafaranga ni menshi n'ibintu nkora hano? Usiko ari wowe nyiri ibibazo byose, ariko reba ukuntu uba urimo uramfata nabi, kandi mushiki wawe ntabwo amfata nabi hano. Rero ukuntu uba urimo urankoresha. Gira vuba. Ushyiramo n'imbaraga nyinshi, ubwire mushiki wawe mu nyongeze. Ni Tukongeze wowe se. waneye inda, ndanabivuga ngo ndabimubwira niubyanga. Urogotwe. Munyongeze amafaranga. Urogotwe. Komeza. Ko nta n'isoni. Uraza ahangaha n'urudigi n'urutwe rubi gusa, ngo uje ahangaha ngo kongeresha amafaranga. Wo ariko uzi ko abandi bahembwa 15? Ukuntu kime. Nose ubundi iyo utanera inda ntabwo nari kuba nyiri kwiga? Ako Sinari kuba nyiri kwiga iyo wicinga, utanera inda? wicinga. Si wowe waneye inda ugatuma mbyara? Iyo utanera inda nari kuba ameze gutya? Ibyo bintu by'inda uri kuzana ni ibiki ari? Si wowe waneye inda se? Si wowe wabiteye byose? Ubu sinari kuba nyiri mu ishuri? Urimo urampereza utwo dufaranga unankoresha nabi gutya, na mushiki wawe atankoresha, atamfata nk'uko umfata, ukaza umbwira ngo ibiki? Sha, icazwa hasi ureke kunywa amaraso. Ndashaka ko munyongeza. Nagusha icara nyine ubivuge wicaye. Nyine ndashaka ko munyongeza, si ibintu se byumvikana? Njye reka nkubwire, aho kugira ngo nkongeze amafaranga, urumva ubu ni nanjye ibintu babishyize mu biganza, urumva wahita ugenda nkazana undi ubwo 15,000. Nawe nareba nkagenda nkakuzanira uriya mwana, noneho nawe ukamurera. Inde? Wowe. Ubizi ute hano Wowe. niba ari mu rugo? Yewe. Kandi hasi bagushyira inshingano zose mu biganza ari uko atari iwanyu. Ako se ubundi tuvugisha kuri Jennifer we, iriya nda ninjye wayiguteho gaterwa. Ye baba we, ye baba we, iriya nda ni wowe wayinteye, uriya mwana ni uwawe we. Ngwiki? Iriya nda ni iyawe. Ubi Si njye wowe se uriya mwana? Njyewe iriya nda nawayiguteye? Iriya nda ni wowe wayinteye. Ahe? Ni wowe wayinteye iriya Njyewe nda. iriya nda nyine. naguteye? Ziba aho ngaho. Iki se ko ruzi ruceceka? Uzi ko njyewe iriya nda nayo nigeze nkutera, ahubwo wowe. Ibintu numvise nibyo, ngo wamuteye inda?